Turavuze ngo Imana igenye imugirire neza hagenzi hose aronkera ahagenza korera hose Imana igenye ihagure Imana nishimwe. Haleluya. Mwese kubumwe ubundi kandi ntibagiye hari kigenzi umuyobozi wacu yavuze njewe numva kirambabaje. Kuni ko twashoboye ko tungana Imana idushoboje twokore byinshi biruta ibingibi ariko ikuni ko twashobojwe. Ariko nanone bakaba gaciro ikabatangirira ngo shishikaze abana kwiga mukabagira inama yo kwiga kubera kuko amashuri ni ikintu cyiza iyo usigiye umwana umurage amashuri umusiga ikintu cyiza. Benshi ni imfubyi kuva kera mama yafakajwe na murere ariko yaratureze tubaho ntawagwingiye twese twabayeho kandi twarakuze. Intambara ntizarangiriyeho nanone zirakomeza kugeza n'uyu munsi n'abana basizwe icyo gihe barimo bamwe barahangaha n'abandi bavutse nyuma nanone nabo basubiye kugira izo ngaruka ariko Imana yakomeje kuturinda no kudufasha no kubaho nta warwaye bwaki nta wishwe n'inzara twese turahari siko bimeze. Rero kuba muri hano mwaragize ibyago byo gufusha abatware banyu kimwe mu bigomba kubakomeza nuko mugomba kwishimira yuko bagabo banyu batafuye kubera amadeni batafuye kubera ko bagiye kwiba cyangwa bagiye mu yandi makosa bazize ubutwari bwo kurengera ubwoko. Aba bana ejo n'abazoba abayobozi b'igihugu hari ibintu abantu batazabaha agaciro kandi ari ibintu bikomeye. Abana hari umugana abanyamurengo zivuga ngo utazi agakura abaga umutavu. Ni ukuvuga ngo utazi umuntu uko azaba uyu ntuzi umuha agaciro ariko ugomba kumuha agaciro kubera ko ejo niwe uzaba umuyobozi, niwe uzaba umuntu mukuru, niwe uzayobora igihugu, niwe uzaba minisita, niwe uzaba depite, niwe uzaba senateri, niwe uzaba umusirikare mukuru kubera ko uyu turi kwigisha none ejo niwe uzakamira igihugu. Rero tugomba kuba agaciro gakomeye. Turi kumwe n'abacamani, aba bana ni ababo cyane kurusha uko ari abacu kubera ko nibo bayobozi bacu. Ubushize twari kumwe mu giterane hano baraje twarabashimiye cyane kandi twongera kubashimira kubera ko muri abayobozi beza. First of all, I thank God for this day that He have done for us. I thank these people who have done things for us. May God bless you so much. Ndashimira abatugejeje hano kudufasha. Si ibisanzwe ku bana benshi gufashwa nkatwe hano. Cya mbere ku bitabo ni ikintu gikomeye cyane ku mubyeyi kubibona. Ibitabo biragoye kubibona. Ndabizi abana si benshi babyumva ko bigoye. Ariko twe twabonye abidufasha nko kubiduheza. Turabishima Imana. Tunashukuru kwa support ambayo mmetupea. This is a great thing you have done for us. As orphans, as you know, you don't have parents, but as the Bible says, you have done well for supporting us. This is a great thing you have done. We'll not forget what you have done. Because you are the next generation, you also support the rest. Continue supporting us. Don't the thing you are doing, you're not doing for yourself. Also support your children, the next generation to come. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kenye niko nacho ni kusema asanti kwa vitabu mumetupatia. Sio kawaida mtu mwenye amjuani, sio brother yako atoke tu from nowhere na kuja kusaidia na vitabu. Kenye tu ningetaka kusema ni Mungu awabariki. Dushimi Imana yuko Imana yatubzukijeho twebwe abangana gutya. Tukaba tugeze muri iki gikorwa. Iki ni igikorwa mukuri kiza kidukora ku mitima kandi tukagitekerezaho kandi tukakibazaho byinshi. Hari habandi wenda badashobora kugera kuri iki gikorwa kandi badashobora kubikora ariko kuba mwebwe mwaratekereje ngo muza mudufasha mu gihe nkiki. Iki ni igihe kiba kigoye, iki ni igihe kitaba cyoroheye ababyeyi. Ariko mukuri turabashimiye yuko muza mutuzirikana
mukadutekerezaho mukabona yuko mugomba kubana natwe Imana ibaho umugisha nukuri dushimiye bacamani bari hano urabona bazatuzirikana hamwe nabagenzi babo bose bakorana tiriwe mpa mvuga ngo nyanaka na nyanaka wenda hari uwo nosiga ari kuzingwa ari muri itimu yo kutugirira neza yo kudufasha Imana ibaho umugisha twese no gushima intego ni imwe yo gushima turabashimiye abantu bose Imana yarinze tukabaduhuriye muri iki gikorwa twagitegereje iminsi myinshi kandi mukitubwira ku rubuga twaranezerewe turavuga ngo nitugera kuri uyu munsi tuzashima Imana Imana ishimwe dushimiye buri muntu wese wicaye hasi twapfakaye kera ariko twamara kugera muri iki gihugu turi impunzi abari Imana ica n'iyi nzira yo kugira ngo muza mudutekerezaho mugeraho muduhuriza mugira ico mukorera abana bagiye basigwa muri ziriya ntambara turabashimiye mwebwe mwese aho muza mukura hose n'umuntu wazanye iki gitekerezo akakigazura tukaba tugejeje muri uyu munsi turabashimiye twese Imana ishimwe turabashimiye abantu bavuye kure n'abavuye hafi twebwe twese Imana yagiriye neza ikatuyobora ikatugeza ahangaha turabashimiye ngo Imana ibaheze umugisha dushimiye iki gikorwa caradutumiye ejo bundi tugira igiterane cy'abana hari ukuntu turimo kwiyumva tugasanga hari ahantu twisanze twageza dutekereza tukabona tukibura ariko muri iyi minsi turimo kumva dukomeye tugahamagarwa mu biterane tugahamagarwa muri bene ibikorwa tukumva twisanze mu bantu benshi turabashimiye kuba muhaye mudutekereza muri iki gihe ariko twebwe intekerezo z'abantu harige twageza dutekereza tukavuga ngo hari igihe tutokwibuka ariko kuba mutuzirikana mukadutumira mukaduhuriza ahantu n'abana bacu mukagira ico mutugezaho aho muronka hose aho muza mukura hose umuntu wese warengeje ukuboko kwiwe agakora mu mupfuko wiwe akagira ico akora haraho Imana izobahemba bikurikiranye nibyo mwakoze Imana ibaho umugisha murakoze haleluya dushimiye Imana kuko Imana yatuzukijeho twebwe twese amahoro Imana ni ishimwe kuba muri aka karere turimo nta gikuba cacitse abana ho babyutse n'ababyeyi aho babyutse n'abapapa aho babyutse twese tukaba twageze hano Imana ibaheze umugisha ubundi kandi nshimiye Imana ku bagenzi bitaye kuri bano bana hariho bamwe badafitanye amasano ariko kuba mwaritwariye umutwaro w'aba bana turavuze ngo hagenzi muzamukora Imana igende ihuzuze Imana nishimwe ubundi nshimiye Imana kuko twatangizanyije n'umuyobozi hano ariko Imana igenda ihaye imufasha igenda imwongera abandi Imana imuheza pasiteri turavuze ngo Imana igende kugirire neza ku bitekerezo watekereje bijanye n'aba bana b'imfubyi nako ni revera reka mbivuge gucyo akaba yarunganiye umuyobozi wacu akaba yarafatikanyije nawe kugira uno mutwaro aba bana ahejo niho heza habo nibo bazakora imirimo ikomeye Imana iguheza umugisha ubundi nshimiye bacamani bari hano bazabahora batuzirikana buri gihe tubana nabo ndabashimiye ahagenzi hose mwavuye n'ahagenzi muzamukora ibyo gufasha abano bagenzi bafasha abano bana kubwaba abafakazi bari aha ngaha hariho abafakazi benshi badafite ubushobozi abana bari mu kwicara badafite ibikoresho badafite n'amafaranga yo kwishura ishuri ariko kuba mwarahagurutse mugafatikanya n'aba bapapa mugafata abano bana mukabaha ibyo kwinjira ishuri Imana ibagirire neza Imana igende ibafashirize mu byanyu byose ubundi kandi nshimiye abagenzi batwitayeho hariho umusore umwe ntawe uri hano mugenda mumutugerezeho amakuru ngo ba mama bavuze baba bana ngo twavuze ngo agende Imana imuheze umugisha mu rubyaro rwiwe atangiye kuzara n'umwana ukiri mutoya afatikanyije n'ababyeyi bari hano ariko turavuze duhagaze hano turi ababyeyi babano bana turavuze ngo Imana igende imugirire neza ahagenzi hose aronkera ahagenza akorera hose Imana igende ihagure Imana nishimwe haleluya mwese ku bumwe ubundi kandi ntibagiwe hari kigenzi umuyobozi wacu yavuze njewe numva kirambabaje
ni hejuru y'ababyeyi baba bana abagenzi batazirikana ikigenzo no mugabo azadukorera imana igende ibaheze umugisha ibaheze no gutekereza kwiza ibaheze no kuzirikana ibikorwa abandi bakora murakoze imana ibaheze umugisha team tubana yose ndayishimira rwose kwikorwa imana mu ijuru idakiranirwa ibaho umugisha ndashimira nanone ubuyobozi bwacu ere kuba chairman twabonye tange kubwiriza chairman gategeka ko ataraza turavuzungura kaze n'abandi mwese mwanje chairman wanu mwiki buhari ya kusarani mwese imana mu ijuru gire neza ndetse namwe ni data wacuye igihe ariko nawe twatangiye kuva kera ari umuyobozi wa Sberica hanyuma ndashimira ababyeyi babana mwese umwagusimukiza umwanya mukaza imana mu ijuru ibaho umugisha cyane ndashimira n'abana ndetse mwese data mu ijuru abagirire neza dushimira n'abantu bose hari abantu bagiye batera inkunga batanzwe amafaranga yabo kugira ngo ibikoresho biboneke rwose imana yongeraho bavanyije imana mu ijuru akubire kenshi ndifuza ababyeyi ndabashishikariza ababyeyi kugira ngo ikintu murage mwaheza abana banyu ukomeye ikintu mwasigira abana banyu ikomeye ni amashuri isi yacu nigeze ndashishikariza ababyeyi rwose n'abandi basibye wenda babishobora kuba arabagize imbogamizi n'abandi batagize imbogamizi basibye kubera kuko batabihaye agaciro ariko ni byiza ni by'agaciro uku niko twashoboye ngo tungana imana idushoboje twokore byinshi biruta ibi ngibi ariko iku niko twashobojwe ariko nanone bakaba agaciro bikabatangirira mugashishikaza abana kwiga mukabagira inama yo kwiga kubera kuko amashuri ni ikintu cyiza iyo usigiye umwana umurage amashuri umusiga ikintu cyiza ubundi abana nababwiye nabashishikaza kwiga tumugata amashuri muzakomeza amashuri usiyace shule muendelee kusoma sindiyo usiyace shule muendelee kusoma weka bidii soma sana alafu Mungu atakusaidia na utakuwa mtu mkubwa utakuwa kiongozi utakuwa minister utakuwa hata president unaweza kuwa sababu wale ambao wamekuwa president wamezaliwa kama nyinyi Bwana Yesu asifiwe sana shishikaza twese tubasengera iteka ryose kugira ngo Imana ikomeze kubazamura Imana ikomeze kubakomeza abakoze ibikorwa rwose ndabashimiye turabashimiye bivuye inyuma kandi Imana mu ijuru bagire neza nanone muri uzo bikoresho twatekereje kuko tutokeranya abana ngo baze bicare gusa nituma twese amakayi niwe batake dutekereza guteka turaha turateka wabunye hariho bateka ubwo gusangira bonane gusangira noweli twese twishimane hamwe kugira ngo abana nabo cyangwa ababyeyi namwe mubone kuko mutaze ngo mwicare mwica mwanyu mwaze wicaye hanga hose nimara musubira gutyo tuje kubashishikaza rero nanone tubasaba kugira ngo bizakuzateguye hariya tubisangire twese n'ibyacu twese dusangirire hamwe hanyuma ico tubifuriza n'ico tubasabira iteka nuko Imana yabafasha nuko Imana yabagura nuko Imana yabana namwe ikaza abantu bakomeye abana banyu bakazangwa abantu bakomeye bakazangwa abantu bazamarira imiryango yanyu akamaro bakazamarira igihugu bwoko akamaro isi yose bakazagira akamaro ico nico tubasabira iteka tubibisha dushimiye dushimije inyuma ku muyobozi wacu kubwira initiative niwe twaje dusanga gose Imana ikomeze ubagire neza kandi dusaba n'abandi bose bashaka kwiyunga natwe tukabona ngo tukora ikorwa twose amarembo arakinguye ngo dufashe kugira neza kugira ngo ejo nanone tumuri tuzobihemberwa je mbanze kuko hano ni wanje baraza gusoza abagenzi banje muraho neza yego turashimira turatangira dushimira umbeba maono vision baira uriya mugabo n'umugabo w'Imana cyane tekereje ibintu bikomeye abitekereza igihe kinini arangije abishyiramo no mu bikorwa bitangira gukora abantu baza bamwunganira abandi ariko we yari yatangiye kandi yari yatangiye gukora akoresha imbaraga ze bwite abandi baza kumwunganira rero ni umuntu w'umugabo kandi yatekereje igikorwa gikomeye ubu nyine ayisigeze cyane cyane twebwe nk'abanyamurenga aho tugeze mbese umurage dufite wonyine gusa wonyine ubunyine tanga tukigira amasambu abanyamibunda abanyabihogo ahantu hose no mu minembwe turi masambu yacu ntitugifite gakondo yacu ifite ibibazo ariko ikintu gusa cyonyine gusa twaha abana twubaheza nk'umurage ni education
rero niba yararebye akabona abana bafakazi baragowe ntibarimo babonaho uko biga akabitekereza akabikora umushinga akavuga ngo reka nje basi mfate pati ntoya mu myigire yabo mbaguriye amakayi rwose ni umuntu wo gushimira mukomera amashyi mwese mupige makofi yakoze ikintu gikomeye ndabwira abana ijambo rimwe mbwire iyi timu ijambo rimwe n'abamama ijambo rimwe rimwe timu itegura iki gikorwa cyo gufasha abana b'imfubyi imana ibaho umugisha nje mwicyo gusa mbabwiye mukomeze turi kumwe namwe tuzafatikanya kandi muzatera imbere muzagezaho muzoza mwishurira n'ishuri buri mwana hatabaye kumuha ibikoresho byonyine hanyuma ngeze ku bapfakazi nta muntu utofasha cyangwa ngo abane n'imfubyi n'abapfakazi ntawe turabashigikira mu bikorwa byose nk'abayobozi kandi tuzabana namwe icyo tudashoboye dufite abandi tuzatwiyambaza gusa icyo nababwira namwe mwigirire icyizere ko mushoboye hano mfite urugero rw'abamama benshi nzi babakumbura mu kumbuga za famiye baratanga imisanzu ya famiye ni ukuvuga ngo n'ufashwa arafasha ni ukuvuga ngo namwe muri abamama bagomba gufasha abandi reka nsoze n'aba bana niambia hawa watoto weka bidii wamewaelezea kila kitu munaona hawa president wa minister majenero wengi kati yao ni watoto yatima hawana wazee hawana wababa lakini wamekuwa majenero wamekuwa mapresident weka bidii kwa shule mtakuwa wa president nyinyi ndio mtakuwa majenero wa kesho asante mujukuri ntago biba byoroshye ariko nungo biba bikomeye ndashima imana yuko twamenye ku imana ibaho aba bantu benshi bari hano benshi ni mfubyi kuva kera mama yafakajwe na murere ariko yaratureze tubaho ntawagwingiye twese twabayeho kandi twarakuze intambara ntizarangiriyeho nanone zirakomeza kugeza n'uyu munsi n'abana basizwe icyo gihe barimo bamwe barahangaha n'abandi bavutse nyuma nanone nabo basubiye kugira izo ngaruka ariko Imana yakomeje kuturinda no kudufasha no kubaho nta warwaye bwaki nta wishwe n'inzara twese turahari siko bimeze rero kuba muri hano mwaragize ibyago byo gufusha abatware banyu kimwe mu bigomba kubakomeza nuko mugomba kwishimira yuko abagabo banyu batafuye kubera amadeni batafuye kubera ko bagiye kwiba cyangwa bagiye mu yandi makosa bazize ubutwari bwo kurengera ubwoko icyo cyonyine kigomba kubare mu mutima mukumva ko mugomba guhagarara mukomeye kandi mufite imbaraga zo kumva yuko muri intwari z'abadamu cyangwa se z'abagore b'abanyamurenge batanze abagabo banyu bakaja ku rugamba rimwe na rimwe hari igihe umugore ashobora kukunaniza wagiye no mu kazi akazi kakakunanira ugataha siko kuri ariko rero kuba mwaremeye abagabo bakagenda bagakora umurimo bagatabaruka no kuvuga ngo igisigaye mwe mugomba gukora no kwita ku bana mukabarera neza mukabakurikirana nubwo wenda aho twebwe twakuriye hatandukanye naho turi uyu munsi ariko nanone hariya twabaye hari ibindi bibazo bitandukanye n'ibyahana twebwe ubuzima twakuriyemo wajyaga ku ishuri bakakwirukana wabuze ikaramu ukaba wamara icyumweru isoko yari umunsi umwe mu cyumweru umunsi umwe mu cyumweru bakwirukanye ku wa mbere isoko yabaye ku cyumweru ugomba gutegereza icyumweru cyose utarabona ikaramu bakogoshe ku ishuri bakagutera ikimwerere kuvuga ngo bazakogoshe ni ukuja gushaka umugabo w'inginga mu muhana uza kukogosha rimwe na rimwe ukaba ufite baso wanyu badashobora kukogosha ukaba ufite bakuru bawe bo badashobora kukogosha ariko uyu munsi umwana baramwogosha ukamwutirira kuri kinyozi bakogosha usubire ku ishuri nuko ngo hari bimwe mu byaririya tudafite hano iri hano mugira ibibazo uyu munsi amakaye murahe hagwa mwe nyine mu ntoki zanyu ntaca ku bandi bantu niba ari indoro baguha barayigushikiriza wenyine iri ya ruguru barafakaraga indoro zigahabwa abandi bakakugenera hari abantu babaye ruguru babizi bagifite ibisebe yicara agakurura filime y'ubuzima baragufushije baragushumbushe inka zihawe uwundi nagira ibibazo byose agurisha inka yawe akugenere nagura imyenda ibiri arakugurira jorona uwiwe amugurire wagise
kimwabayeye mukecho kimozaye makuru ariko uyu munsi umuntu wakugeneye ubufasha bwawe niba ari igihumbi arakiguhari cyawe ntago gicya kuri runaka ngo azakikugezeho baguraga umunyu w'inka we bakagupimira kandi hagurishijwe inka yawe kimwumva ko bibabaje ariko uyu munsi niba ari amafaranga baya kugeneye niba ari igihumbi kibari cyawe niba ari ibihumbi 10 n'ibyawe ibyo rero bigomba gutuma twicara tugashima Imana tukavuga Imana ishimwe nubwo tutari iwacu ariko hari ibindi bimwe Imana yaduhumuye twabashe kuvamo reka nshimire iri tsinda riyobowe na Foste mu byukuri umurimo mukora harabatarawumva ariko babasha kuwumva tuha gakiro nge Foste twagiye tuganira kenshi uyu ni umutwaro utabonwa n'umuntu wari we wese dufite abantu bafite ubushobozi dufite abafasteri bafite imitwaro itandukanye ariko nibake yabagize umutwaro kuwo Foste yagize rero mwene data mu byukuri twe ntacho twaguha ariko icyo twavuga gusa turagusabira umugisha kandi tugusabira ngo Imana izakomeze kugushoboza kugira ngo abano bana uzabageze n'ahandi hatari hano ngewe nagize amahirwe yo gukora muri Compassion ariko hari bimwe nagiye nigiramo hari umugabo wigeze guhagarika support y'umwana aravuga ngo ngewe nafashisha yafashishaga abana batatu aravuga ngo ubushobozi nari mfite bwararangiye nari mfite imbwa yanje yabwagura nkagurisha ibibwana ibibwana nkabigurisha ngakura ngo amafaranga nkohereza muri Afrika agafasha abantu kimwumva ko umuntu afite umutwaro utandukanye n'uwacu mu gihe twebwe dufite abagabo bafite inka zirenga 40 ariko adashobora kuvuga ngo iki gihembwe ndishyurira abana babiri cyangwa ndishyurira umwana umwe ariko iyo wagurishije ibibwana yishyuriye abana batatu amafaranga y'ishuri uwo mutwaro ushobora kugirwa n'abantu bakeye hano hari abantu bagira amafaranga bakayashora mu bindi bikorwa by'inyungu zabo n'ibyubahiro byabo ariko kubona wenda umuntu nka Foste Foste si umusaza wenda ibi ngibi byakatekerejwe n'abantu b'abasaza n'umuntu ukiri muto we wagombye gutekereza imishinga ashobora kujyana n'abandi bantu bakicarana muri ofisi bagakora imibare agakora imishinga akubaka amazu bigakunda nawe yabishobora ariko gutekereza kuri bano bantu aba bana ejo nibo bazadukorera imirimo aba nibo bazavanwa abasirikare nibo bazavanwa abapasiteri bejo nibo bazavanwa abacyamani bejo aba bazaba bagabo bari kurundi rwego ngaruka ku babyeyi turi mu gihugu kigoye gifite imico itandukanye n'iyi wacu ariko nubwo bimeze gutya kimugakika intege muzari mwisubiza mwimbaraga muvuge ngo ibyo ari byo byose ubwo ntapfuye aba bana bazabaho dufite ubuhamya bw'abantu benshi nababwiye yuko naje ntabonye data bamwe muri abangaba nabo bameze nk'ukomeze hari abana benshi nanjye ndimo baticaye mu rugo ngo yicarane n'umuntu avuge ngo papa iryo jambo ntiryamvuye mu kanwa ariko narakuze kobera nararwingiye hari abandi bagize basi ariko bagiye bagira ibibazo usanga nabo bafite ukuntu batitwaye neza rero kubera iyo mpamvu ikintu kimwe mugomba guharanira nange nambwira abantu tugituye iwacu nababwira ngo sinzabombora kubera yuko mfite mama mfite na mukuru wanje wabaye data ari we mfura mwacu kubera yuko ndafite papa ninja kubombora bazavuga ngo abana bafakaze ntibagira uburere nico gituma yakoze ibi ngiri Imana yo mwijuru iramfasha ubushobozi buraboneka nakoze ubukwe mu bantu baruguru mu gihe cyanje nakoze ubukwe muri 90 nije muntu wakoze ubukwe icyo gihe n'uyu munsi ugifite amafoto y'ubukwe muri 90 ariko araho muri 95 mu 2000 batabonye amafoto bagiye bakazakora bintu bwo gufundikanya ariko icyo narwanaga naco naravuze ngo sinshobora gukora amakosa n'inkora amakosa bazantukana na mama kandi atarantunye gukora amakosa rero mujya mwegera abana mubereke babwire ngo ibi ngibi mukora bizatuma babubaha natwe batwuba iyo bakubashe bakakubaha na mwana wawe nabyo biguha ndi manota rero babyeyi kimucika intege mukomere kuko umwanya murimo aba bantu benshi mubona bakomeye hanze kibarezwe na basi kandi babayo kandi barakuze mwegera abana nubwo turi mu mujyi wenda ibibazo n'ibishuko byabaga iwacu ni bikeye biraho kigasanga akana ka parami imodoka wenda kayiparamiye ari byo gukina imodoka ikamutwara ikabimutuye kayori kwigarura bikaba ikibazo umwana akabaragiye hakaba niyagenda yabishatse wenyine ariko nubwo bimeze gutya turacyafite imiryango turacyafite kwita ku bana no kubakurikirana
kuzageza tumenye ngo abana bacu abagabo badusigiye wasigaranye babiri wasigaranye batatu ukamenya ngo babana bavuye ngo abantu bazima abantu bari hano abenshi ni bakuru mufite ingero z'abantu mwaturanye kuko hari ibintu bimwe tuba dushaka ngo dushaka ibintu byanditse mu gitabo ariko ku buzima mwabayemo namwe mwo kwandika ikindi gitabo mukamenya amateka yanyu ukavuga uti nabonye ibi nabonye ibi bakubwiye ibyo mu gitabo wovuga uti iyo ni imigani ariko hari amateka n'ubuzima bw'abantu bari muri twebwe tuvukana nabo twabanye nabo twakoranye nabo bafite amateka wakwicara ukavuga uti kubera aya mateka nzabyigaho isomo rero Imana ibagirire neza kandi Imana ibafashe mukomeze kugira umutwaro no gutekereza ku bana bacu kuko bano ejo abangaba nibo bazatugirira akamaro kera bagadavuga ngo reka ngo rero umwana ngo niwe uzamuhamba ariko mwebwe ntimugatekereze nk'abo ngabo uzatekereze uvuge ngo uyu mwana reka murere niwe uzamfasha mu gihe kiri imbere tutekereze uko guhamba kuko guhambwa nta wabura umuhamba n'abatari bene wacu tuzatubahamba ariko rero umwana uvuge ngo uyu mwana ejo azangirira akamaro azagirira n'igihugu akamaro azagirira n'abandi bantu akamaro bicare babwe ngo umwana wo kuba runaka yakoze igikorwa rero Imana ibafashe kandi Imana ibagirire neza murakoze cyane amagambo ngira ngo menshi bayavuze nayo gushima no kubashimira turahera reka dushimire timu yateguye kino gikorwa kandi isanzwe igikora irishira hamwe igizwe n'umuvandimwe Foste ndetse na pasteli n'abandi bakorana ibikorwa byanyu turabizirikana muzukuri twobivuga buke ariko ibikorwa nk'ibi muzamukora mu bwoko tubiha agaciro cyane nicyo gikenewe nicyo twese twakagombye gutekereza n'undi wari we wese tunamukangurira wenda ufite ubushobozi ubwo ari bwo bwose kujoininga amashyirahamwe nk'aya ngaya kugira ngo tubashe gufasha abameze nk'aba rero buri wese wumva koko hari icyo yaza akora kugira ngo tuzadukore ibikorwa nk'ibi ngibi yoza yegera abavandimwe tugafatikanye ndabizi nabo sibo bafite ubushobozi bwinshi kuruta abagabo benshi dufite hano mu gihugu bo mu bwoko bwacu n'abandi bari hirya no hino hari abafite ubushobozi kubarusha ariko kuba baratekereje kino gitekerezo bakanagikora bakagishyira mu bikorwa ni ikintu gikomeye cyane abafite abana muzi uburemere bwa ouverture y'abana ukuntu biba bimeze kuvuga ngo ubone ibikoresho by'abana by'ishuri muri kino gihugu biba bigoye kandi biba biremereye rero mwe mwabashe gutekereza kino kintu mukanabashishwa Imana ikabibashoboze turabashimiye kandi kuraje turi kumwe support zose muzadusaba nkuko nubundi muzamutwiyambaza tukabana tuzabana namwe icya kabiri reka nshimira abana bacu sinivo reka nshimira abana bacu kuri kuraje no kwita ku ishuri sibyo tugomba kwiga sibyo tugomba kwiga tugashyiramo umwete tugatsinda cyane muzi kuko turi impunzi si muna jwaivo sisi ni marefiji rero iyo uri impunzi uzushyiramo imbaraga ukiga ugatsinda ukagira ubwenge sibyo ejo tuzataha dusubira iwacu nitwe tuzoyobora igihugu mwebwe mwese hano nimwe muzayobora kiriya gihugu cyacu cya Congo sinivo rero tugomba kugira ngo tuzakiyobore tugomba gushyiramo imbaraga tukiga tukazakura hano ubumenyi umwana uzayobora uzaba umutegetsi w'igihugu cya Congo n'umwana wize neza rero ndabizi kuko mushyiramo imbaraga n'umwete tukiga sibyo yego titugomba kureka kwiga hari abana benshi tuzi barimo kunanira ababyeyi bakanga kwiga ishuri kandi ubushobozi butabuze ubushobozi bw'ishuri ni bubura muzaturebe dore n'abandi muzabarebe abayobozi b'abanyamurenge barahari n'ababyeyi abashumba bacu n'ababyeyi banyu mubegere icyo muzaba mukenye cyose muzaba mubuze cy'ishuri mubabwire ariko ntihagire umwana uzareka ishuri sibyo
ndizera kuko tuziga kandi tukarangiza rero kazoza yanyu nziza nuko mugomba kwiga abana ko murumva tuzige kandi nzi kuko muzatsinda neza ndabizi abana b'abanyamurenge mugira ubwenge bwinshi kandi muzamushobora kwishura sibyo rero mugomba kuzamugaragaza itandukaniro n'aba banyakenya mukiga cyane mugashiramwe umwete babagure amakayi ejo mugatahana amanota meza sibyo yego ndizera kuko abana bazabikora neza cyane kandi muzamubikora neza icyakabiri reka mbwira ababyeyi ababyeyi bacu katwongere tubihanganishe ndabizi kuko muzukuri uyu musozi mwa muriho uburemereye ubupfakazi buragoye busaba imbaraga nyinshi kandi babufite ibibazo byinshi ariko kandi Imana iyo yabishatse gutya umutware wawe agatabaruka tugomba kubyakira sibyo tugomba kubyakira tukumva kuko ni Imana yabishatse ko mu gihe nkiki ari twe dusigara n'abana rero iyo tumaze kubyakira dukora iki dufata responsibility zose sibyo tukumva kuko nta bandi bireba kurera abana kubitaho kubigisha kubaha discipline yose ni hano mu rugo n'ababyeyi mugomba kuyibaha hano hari abana benshi bazagira gukya ndetse n'abafite base ugasanga baretse ishuri umwana yagira gukya agatangira uburara gutangira kwanga ishuri umubyeyi nawe iyo utarebye neza kino gihugu kiragoye ntimuzi ko turi mu gihugu cy'amahanga habariho imico myinshi hariho ibishuka abana byinshi bituma yumva kuko atagomba kwiga bakamushuka swata abanyakenya cyangwa se abandi uruziruko bagenzi biwe bakamwereka kuko ibyo kwiga bitagezweho ariko kazoza yacu no kugira ngo imiryango yacu izakomere nuko abana bagomba kwiga rero dushiremo imbaraga twigisha abana tubegere cyane nibo ejo hacu heza umuryango wawe kugira ngo ukomere nuko umwana agomba kwiga ejo akazaba umuntu ukomeye ejo akazagira ibyo akora ejo akazageza akazagira icyo kugezaho nubwo biba bigoye turabizi biba bigoye mu buzima bw'ubupfakazi ndetse n'abandi batari n'abapfakazi muri mu kubabona abana bakicara ubuzima bwanze so tugomba kugwana ni guhangana n'ibyo bibazo byose ariko icy'ingenzi ni ukwigisha abana rero ababyeyi mushiremo imbaraga kandi ndabizi kuko uwo mwete wo kwigisha abana tuwufite ikitazashoboka turi abayobozi banyu muzatubwire tuzatugerageza ibishoboka ndabizi ko tutobasha kubikora byose kuko mubyifuza biba bigoye igihugu turimo kiragoye ariko ntimukaza mutekereza ko igihe bitashobotse ngo tubahe nk'ibyo byose mukeneye ntimugatekereze ko ubwoko bwabatereranye ntibiba byakunze ariko icyo dufite gitoya tuzatukibagezaho tugafatikanya ubwoko bwacu n'abantu beza murabizi cyane ndabizi ko mufite ubwo buhamya bwinshi n'abantu beza bakundana bazabegerana bagafatikanya mu buryo bwose bushoboka ano moko yandi yose muzi twagiye duturana muri Kongo hano murabizi umwe ni nyamwigendaho ariko ubwoko bwacu bw'abanyamurenge twabura icyo dusangira ariko icyo dufite cyose tugomba kugisangira rero ntugaheranwe n'agahinda cyangwa ngo wigunge umwana be bamwirukana ku ishuri cyangwa bure ibindi bikoresho by'ishuri igihugu kirimo abagabo abanyamurenge bagifite abagabo muzamuvuga icyo ushoboye ugikore icyo udashoboye ugerageze kuganiriza abandi n'abayobozi tuzabasha gufatikanya muri byose rero turabashimiye ku mukingi mufashe wo kurera abana nk'aba ngaba nibo ejo heza h'abanyamurenge nibo ejo heza h'igihugu rero mukomerezaho kuraje turi kumwe uburyo bwose tuzashobozwa tuzabana namwe kuko
hafi ya rero mwese abari hano abatware banyu icyo bazize n'icyo ubwoko ni nayo mpamvu uzubona kenshi iyo tuvuga tukavuga ko turi kumwe namwe dufatikanyije namwe muri byose icyo bazize si cyanyu si cy'imiryango yabo ahubwo ni icyacu twese rero turi kumwe tukagira n'ipfunwe ryo kuvuga ikibazo ufite mu rugo ikibazo ufite cy'abanyeshuri icyo ugomba kukivuga mu bushobozi buke dufite tugafatikanya kandi murabizi tuzadufatikanya mu turere twose abayobozi barabegera mu bushobozi buto baba babonye cyangwa se abagira neza nkaba n'abagabo b'ubwoko bw'abanyamurenge n'amashyirahamwe ari hirya no hino kenshi tugenda tuganira amagambo nkaya muri bwa bushobozi buto yatuba twabonye rero ababyeyi bacu mwihangane kandi mukomerezaho kwita ku bana no kubigisha niho heza hacu niho heza h'igihugu aba nibo kazoza y'ubwoko bwacu ibyo ngira ngo twabyumvise cyane reka turangize dushimira abana bose tubifuriza n'umwaka musha muhire n'imiryango yacu yose muzagire Noel nziza muzagire bonane nziza ntimwiteguye bonane Christmas mu medianda sawa rero tubifurije umwaka mwiza muhire kuri twese ubwoko ndetse n'abavandimwe n'abayobozi bacu bateguye bino bikorwa n'abana bose n'imiryango yacu murakoze Imana ibaho umugisha mwanya tubashimira dushimira mbere na mbere Imana yabanye natwe muri gahunda yo gutegura uyu munsi ntabwo byari byoroshe byari biremereye cyane bije yo kugura bino bikoresho tumaze kuyikora twarayirebse idutera ubwoba bwinshi mpamagara pasiteri nambwira ati bije ntabwo tworwa twishobora reka twicecekere duceceke twicare buriya abakozi b'Imana barakomeye arambwira ngo reka gucika intege Imana izabishobora kubera ko ishoboye byose nababwiye kare ko dufite abana batuye hano ariko kandi dufite n'abandi bana dufasha batuye mu nkambi y'Ubuganda y'icyaka nibo benshi kurusha abana kandi ni nabo baremereye cyane kurusha abana rero namubwira ati dukore kimwe ikindi tukireke arambwira ati hamwe n'Imana byose bizashoboka narimvuze ngo ndashima Imana ko yabanye natwe dutangira kubitegura byari biduteye ubwoba bwinshi cyane ariko uyu munsi wa none murabona ko bari muri Kenya byoroshe byakunze kandi byakunze ba naravuze ngo ndabashimiye mwese abana bose babashe kuza tukabana Imana ibaho umugisha abana mushyiremo agatege ku ishuri babivuze chairman ubutaha tuzareba abana bagize amanota ya mbere nibo niba ngombwa kwishurirwa amashuri nibo bazabanza kwishurirwa kigera kabiri nibihembo kuko yabivuze nibo bazabiherezwa yuko birashoboka ko nibiba byiza bigakunda ko nimuzamva kwishuri igihembwe kirangiye ko tugomba kuza duhura tukamenya ukuntu mwize ukunda amasomo ameze tukareba gahunda zanyu tukareba ibitabo byanyu tukaganira tukaza kuganira utaje gutanga ibitabo ahubwo tureba se igihembwe cy'ishuri mwakirangije gute turi kumwe abana turi kumwe rero kurangara ku ishuri ntacu bimaze nta n'icyo bizagufasha ahubwo icyo gice gufasha nuko ushiramo akete ukiga ukarangiza uyu munsi uri mukobwa yaje kudufasha hano mu myaka ibiri ndetse itatu twarabanye tumweze ibikoresho mwaka ushizeho hirya aratubwira ati njewe gano uyu mwaka wonyine muri bumpe ubundi nzaba ndangije form 4 noneho ganaje nzaza kubafasha turamushimiye cyane kuyaje kudufasha hanyuma abana mushyiramo akete cyane nibikunde turangize igihembwe nimutamuvuye ku ishuri murangije igihembwe muzamubaza ba mama wanyu ngo se kuruvuga hari gahunda ihari y'abana yuko akenshi
ababyeyi benshi ntibajya basoma message bagaceceka hanyuma abana bakabigenderamo kubera kutita ku bintu ko babyeyi rero mwebwe abana muza mushika muza babaze ba mama wanyu ngo se ba bantu batugurira makayi hari gahunda byibuze ihari yo kuganira natwe ugihembwe ico giye bizadufasha kubana namwe hanyuma ababyeyi babashe kuboneka turabashimiye imana ibahe umugisha abavuye kitengela mwagize neza cyane ni kure abavuye kayole abavuye gidurayi kasarani mwiki imana ibahe umugisha cyo mbasaba ni kimwe mukeneye ko tubana muri no gahunda mureke dufatanye nimba mukeneye ko tubana muri no gahunda mureke dufatanye ibi bintu gakunzi twari kumwe ejo nuzana navuze kare yatanze amafaranga arugura makaye y'abana be namweretse amafaranga tugiye kwishura ejo yamayerekerayo arahunga nguriya n'umugabo yicaye arambwira ngo ibi bintu birakomeye kubera ko ntabwo byorosha gutonda twatonze kwa gatandatu n'ejo twaratonze twa 5 saa 9 gutonda iminsi ibiri uba utanga amakaye bari bukuzanire ni ikintu kiruhije bidashoboka rero mureke mbasabe kino kintu mureke tubane nimba ari ikiganiro tugikorane nimba ari inama tuyikorane tuvugane twumvikane kandi ufite ubushobozi bwisumbuye uwo Imana yateye iteka akagira ubwisumbuye ni ukuri kose azabivuge muribuka hari abadamu babiri babitubwiye umwe bamuvuze yareraga umwana wa muramuwe ngo bucagira amahirwe umugabo aja hanze aratubwira ati kuva none sinzongera gufata ibikoresho kubera ko twabonye ubundi bushobozi murabibuka nyirabintu nawe yaratubwiye ngo abana baje babonye indi bourse ku ruhande none sinongera gufata ibikoresho rero nimba hari uwagize ubushobozi azatubwire hari n'abandi benshi bagifite ubushobozi buke ubushize twari mu kiriyo hano gidurayi mwabonye abana bamaremo baje gufata ibikoresho kubera ko ni bamwe nabo muri be naba dusanzwe tugira abana bamaremo kabongo hanyuma reka mbibuse ikindi kintu muri iki cyumweru gishize cyo hirya naterefonwe n'abantu batari munsi ya 20 cyangwa 17 turashaka kudufashiriza abana kugeza nijoro saa 3 za umuntu wa nyuma na telefoni saa 4 za nijoro ndamubwira ngo abana dufasha n'abana bafite ababyeyi babo baguye ku rugamba bitangiye igihugu ntabwo bitangiye abana babo nta nubwo bitangiye abagore babo ahubwo baratwitangiye twebwe twese nimba umuntu yarahunze akagera hano hanyuma akavana akaja kwitangira abariri haruguru ntabwo ari wowe yitangiye ahubwo aba yitangiye abanyamurenge cyangwa ubwoko twese rero ibyo bintu tuba tubiha agaciro kubera ko ibyo bakoze nibyo agaciro umuntu gutanga ubuzima hanyuma agatanga n'amaraso agatanga n'ubugingo akavondagiye mada usigare n'ingaruka n'amahirwe n'intagaruka ni ukuzamenya abantu amaraso yabo tugomba kuyazirikana tukayaha agaciro yuko ibyo bakoze n'ibyo bari gukora uyu munsi wa none n'ibyo agaciro kuri buri munyamurenge wese babyeyi muraba agaciro ntamwe kuba mwarabemereye bakaja gutabara hari abage ntibagaruka nk'uko bimeze abo ngabo baritanze rero muraba agaciro mufite ibintu byinshi muri gukora muri mu gufata gahunda yaho abagabo banyu bari gukora no kuganiriza abana mugasaba mugafata no mukingi wanyu iyo mikingi ibiri murimo gufata ni iy'agaciro hari ingo zinshi bari kumwe n'umugabo n'umugore bari mukunanirwa gufata uriya mukingi ariko mwebwe muri mukubishobora abana banyu ntibabibirara abana banyu ntibaje mu rumuki abana banyu ntibari ku ishuri turabashimiye murabo gushimirwa ni ukuri ntawe utobashimira muraba agaciro yuko ibi mukora ni byinshi biri mukonanira abagabo benshi bari kumwe n'abagore ariko mwe mukabishobora imana ibahe umugisha reka nongere mbabwire kino kintu hari abana bato barimo gupfakara muri iyi minsi ugasanga umwana ashatswe afite imyaka 15 yagira imyaka 2 cyangwa 3 agapfakara agasiga umwana umwe
nyaboneka muza mubegera mubaganirize utaragira amahirwe yo gushaka undi mugabo cyangwa abone undi mugabo muza mugira amahirwe mugende mubegere mubaganirize bafite ibisebe bikomeye yuko bari kwinjira ahantu hagoye haremereye ku buzima bwabo mubane nabo mubaganirize abashemane bababwiye ngo ibyo bibananiye muzababwire nabo bafite abandi bazabwira tugafatanya bike niko yavuze chairman bike dufite tuzabisangira yeme nta muta mu dufite nta share tubafite bavandi tukeneye kubana namwe abana banyu se nabahaye ibikoresho abaje ngaburiya butatu hariya butoye nta numwe ndaguririkaye ejo batwara kumwazambwira ati wowe uhagura kuri horseri rangura utware nayabawe ndababwira ngo reka tuvanze turangirize bano bana hanyuma tubone gukomeza ayacu tuzayagura rero dukoreye gahunda kabikorera kandi tubikore nkabakora ibyacu apana nkabakorera abandi aba bana nabacu aba nabacu kuturabakorera nkabacu reka nsoreza aho ngaho ndashimira abantu bose ndashimira abacayamane dufite abacayamane beza bayobozi imana ibahe umugisha muri abayobozi beza burya bumva ko abacayamane baba batowe mu bintu rimwe na rimwe bitari byo ariko abacayamane nta buyobozi n'umwe butava ku mana imana ibahe umugisha kuri iyi gahunda turi gufatanya kandi aba bana bacu tuzakomeze dufatikanye manda yawe nirangira tukabereka ubwo manda yawe yarangiye uzaze dukomeze tubane natwe dutera n'inkunga kugira ngo bano bana barangize amashuri ejo nejo bundi bazakora iyindi mirimo ikomeye turashimira ababyeyi baje abagabo imana ibahe umugisha mwinshi muri abagaciro muri abo gushimirwa ibi mwakoze ni by'agaciro ibiganiro byanyu biratwubaka n'inkunga yanyu turayishimiye abatabonetse hano mubatubwirire ngo ibi nibyo bikenewe cyane kurusha kwirwa okay simuza kwirwa sho dusirimba harafashwa n'igisirimba ariko iki kiganiro uramubyeyi yaririmbye mu gitondo numva ndanezerewe bishoboka kandi yaririmbye neza ukuri kose imana iguhe umugisha cyane hanyuma soza ndashimira abantu turi kumwe muri uyu muryango wareye turi gufatanya muri kino gikogo mu by'ukuri ndabashimiye guhera ku mushumba Pastor Rever Bizimana imana mu mugisha mwinshi abo turi kumwe bose mwabonye ko abenshi batageze hano harabagiye mu gikoni harabari bicaye hano imana mu mugisha mwinshi n'ubundi baracari hariya mu kazi hanyuma ndashimira madam n'abana umwana waje wa kabiri iyo tugiye gusenga nijoro niyo sengesho rya mbere azasengera abana b'impfubyi nibaza impamvu zamujemo birantangaza cyo kintu sinza nchibagirwa rimwe na rimwe harimo ngitekereza nkumva kinteye ubwo azavuga mu mana aba bana b'impfubyi ubarebe watoto wasio na wazazi wao uwasaidie wapate vitabu kama vile na sisi tunavipataga uwapee pesa wapate vitabu wapate school fees azasenga nkamuntu bishavuriranyishe rero ndashimira madam n'abana kubera kwigahunda tudafatikanije mwabonye ko ndameze yiriwe gikoni ejo yiriwe muri ibi n'iminsi yo tudafatikanije byo tunanira natwe nko mu rugo ariko turamushimira kubera ko ibyo dukora byose twabigiye mu inama tukabikora tubyumvikanye ushenda cyitse intege ibona Pastor Bizimana niwe banyongere mu imbaraga rwose shika intege bikomeye ndavuga ngo nananiwe barambwira bombi ngo komera turi kumwe kandi ibi imana izabikora ndabashimiye imana yo mwijuru ibaho umugisha kandi mukomeze kugira ngo igahunda tuzageze igihe aba bana ndetse n'abandi tuzabona umwe ari depute undi ari ministre undi ari umukuru w'ingabo undi ari perezida undi ari senateri undi ayoboye ari meya icyo gihe tuzavuga ngo mana ushimwe ku byo wakoze rero tugana ku musozo n'umubyeyi wacu imana muhe umugisha mwinshi cyane no mukanya agiye kutuganirira ijambo ry'Imana umwanya muto reka dusome ijambo ry'Imana aho Imana yatuyoboye kuganira Zaburi ya 68 murongo wa 5 Zaburi ya 68 murongo wa 5
turarangiza nanone mu migani akumubwiriza cyo ca 11 n'umurongo wa mbere turamanukaho bukeye. Zaburi ya 68 umurongo wa 5 turarangiza umurongo wa 6 haravuze ngo Imana iri mu buturo bwayo bwera ni se w'imfubyi n'umucamanza urengera abapfakazi. Imana ibeshaho mu mazu abatagira shinge na rugero, ibohora imbohe ikaziha kugubwa neza, ariko abagome bakaba mu gihugu gikakaye. Amen. Ndasubiramwo, biravuze ngo Imana iri mu buturo bwayo bwera ni se w'imfubyi n'umucamanza w'abapfakazi, umucamanza urengera abapfakazi. Imana ibeshaho mu mazu abatagira shinge na rugero, ibohora imbohe ikaziha kugubwa neza, ariko abagome bakaba mu bihugu gikakaye. Amen. Mubwiriza 11 umurongo wa mbere bwiriza kitabo cyo mubwiriza gice cya 11 umurongo wa mbere. Nyanyagiza imbuto yawe ku mazi, kuko igihe n'igisora uzayibona hashize iminsi myinshi. Ubigabanye barindwi ndetse n'umunani, kuko utazi ibyago bizatera ku isi ibyo ari byo. Amen. Turashima Imana kuko tubonye umwanya mwiza kuganira muri kino gitondo cy'uyu munsi. Imana mwije ushimwe cyane. Turashimira nanone ubuyobozi wayoboye gahunda, mwene data nkunda, Imana mwije umugisha, Faustin Imana mwije umugisha. Tukanashimira nanone abantu bose arimo abayobozi bacu baciye amane, turabashimiye, murakaza neza, Imana mwije ubagirire neza. Ubundi turabandi bene data turi kumwe ba Daniel n'abandi bose, ndi kubona muvandimwe mwese n'abamama mwese n'abana mwese, murakaza neza, n'Imana mwije uru ibaho umugisha. Ntabwo ndi butware umwanya munini cyane kuko Imana yacu ni nziza, igirira neza abantu bose. Amen. Kunda abantu bose, yita ku mfubyi, yita ku bapfakazi, yita ku badafite shinge na rugero. Bibiliya yavuze ngo Imana ituye mu buturo bwayo bwera, aravuga ngo niyo se w'imfubyi, akaba ngo n'umurengezi n'urengera abapfakazi. Aravuga ngo kandi ngo igaha kugubwa neza abadafite ishinge na rugero. Amen. Abadafite ishinge na rugero bivuga ni ukuvuga ngo niba abandi batishoboye batafite aho bokora, ntibafite iburyo, ntibafite ibumoso, murabizi kuko harimo abapfakazi n'abandi n'imfubyi. Iyo bimeze gutyo hari igihe kimwe bigera bashaka iburyo, ugashaka ibumoso, bikanga. Ariko Bibiliya yavuze ngo Imana ngo igahesha kugubwa neza abadafite ishinge na rugero. Haleluya. Yeremiya yaranditse aravuga ngo abapfakazi ngo usige imfubyi zawe nzazirira, ngo namwe abapfakazi muniringire. Kwiringira Imana. Imana ishinzwe kuri gikorwa si uku twatekerezaga n'ubundi, uku niko dushoboye bukeya, ariko dutekereza kuko Imana idushoboje twakora ibintu biruta ibi ngibi. Kandi mbarababwira igihe cyose nabushize narabivuze ko twiyemeje n'ubundi n'umwene data dufatikanya, nta n'igiceri na kimwe tuzorya bazaba batanze kubw'imfubyi. Habi nanone mu gitondo nazindutse nkomanga henshi cyane nsaba abari hanze nkavuga ngo mudufashe tubone amafaranga, ntazoja mu wanje ntabanje bazoyarya, ni ukugira ngo abana b'imfubyi nabo bagire gute bihige. Ariko bamwe ni mukubona nk'aho gikorwa kitabareba. Nasaba ubuyobozi bwacu bwa chairman gushishikariza abantu dufashe abana n'urwego ruzaga. Aba ntituzi ejo ni bo ba ministre, ejo ni bo ba député, ejo ni bo bazadufasha. Amen. Haleluya. Ejo ni bo bazagira gute bazadufasha. Natugomba kubafasha, tugomba kubashigikira. Birizi bivuga ngo umuvandimwe ngo yavuke gukura undi mu makuba. Cyo twavuka cyo twasigara nta kindi no gukura abantu makuba kugira ngo bagire gute babeho bige baseme. Na nyinyi watoto muweke juhudi, mkifika shule hakuna mchezo. Tunasikilizana? Toto yatima ukifika kwa shule acha kucheza, soma, weka bidii.
Sababu hiyo ndiyo itakusaidia kesho yako. Weka bidii hata kucheza, wengine kiona wakicheza acha michezo ya ujinga, soma, tafuta akili. Tafuta ujuzi. Kesho utakuwa mtu mkubwa. Wewe ndiye minister, wewe ndiye senator, wewe ndiye nani fulani fulani engineer, lakini utakuwa mambo hayo kama ukitia bidii, ukiweka bidii, ukisoma. Na kama usomi utakuwa mtu wa kuzurura zurura barabarani. Lakini Mungu akusaidie uweke bidii. Si ndio watoto? Utaweka bidii? Msinijibie jamani. Mtaweka bidii? Mtaweka bidii? Asante. Na sisi tunaendelea kushughulika na tunaombea kila siku Mungu awasaidie, muwe na akili, mpate alama nzuri, muendelee mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpate school fees, mpate nini? Sisi mambo tunaweza ndio tumefanya, lakini tuendelee kuwaombea Mungu, Mungu aendelee kuwasaidia. Tugeze kuwa sababisha muri gimana yavuze ngo ngo Imana iri muturo gwishuru. Umva amagambo mwabashye yimwe nabana. Imana iri muturo gwishuru. Iyaremye ijuru n'isi. Ifite imbaraga zose, izivuga bikaba yategeka bigakomera. Ikinguye nta walking. Ishatse kugira neza nta woyitanga. Ni Imana nyiri ngabo. Numana umwamutegeka bose avuga aya magambo aravuga ngo ni wese w'impfuzi akawumurengezi urengera abafakazi kandi ngo akabeshaho. Haleluya. Akabeshaho abafite adafite shinge na rugero angana ubwo arafakaza rimwe bamwe badishoboye rimwafite imiryango yabo yafasha harabandi bafite ubushobozi n'abandi badafite ubushobozi hirya no hino arareba akabona byanze ariko bira yavuze ngo ikabeshaho abo ngabo badafite shinge na rugero izabafasha umuri muyiringire mwiringire Imana usenga Imana usengera abana bawo nabushize narayivuze twari mu giterane cy'afakaza urese nabuze n'abandi bose nzatangara umuzeyi umfakaza utazusengera abana biwe uzuryama akaryama saa moya akageza saa 12 uwo nguwo sinzi kumva bizamumera kabisa uzurya kuwa mbere kugeza ku cumweru umfakazi agomba bimwe bimuranga agomba kurangwa no gusabira Imana ikabwira Imana kinginga Imana kuko Imana niwe mugabo wafakazi nise wimfuzo ukayibwira ngo Mana abana nasigiwe uzomfashe mbono ubushobozi mbarere neza conga yego uzabaheze gukura bakubaha Mana naje bakubanuba kugira ngo ejo batazagira gute bazagira kugira uciza kindi conga yego twasomye ijambo ry'Imana sivuga amagambo menshi ushize twaravuze twigisha tuganira bira yavuze ngo nyanyagize imbuto zawe hejuru y'amazi ngo ugabanye barindwe ndetse n'umunani ngo kuko utazi ibyago bizotera. Ndabwira abantu cyane turi kumwe turi no kuri turi kumwe no kwerekana ubuhanga tugira umwete wo gufasha abantu dufasha abadishoboye fasha abana b'imfuzi jewe tawe nzi muri bo ni bakeya wenda sinzi niba nabo nzi wenda dusenga n'abakeye n'abana bose bakeye kandi se mfasha kugira ngo ngumbe n'ijo ngo pembwa tuko na kenutse cyane hoyaye nuko numva kuko tugomba kugira neza cyatumye dusigara twebwe no kugira ngo tugire ico dukora mu gihe cyacu tunyanyagize imbuto dufashe dutera tugira abantu dushishikaza abantu kuko bara cyane ubune jo bundi ba conseil nabonye babagura amatike cyane jo bundi so kubirwanya nabyo ni byiza kandi ugomba kubateza imbere ubwo duherukana dufite umuhango kuba ngo dufashe abana dukora ibitokorisho hantu hita habaye ubwitabire bw'abantu bakeya cyane ariko bavuga ngo ngo conseil yabaye ngo yashe abantu ugasanga ko baragura ngo matike yashize ko barogera yandi abantu bagira ngo tunga ibitaro byageze gutaba abantu ugasanga bakubise wuzuye kibaza ngo ese abantu kandi bibiliya biri zivuga neza kava ngo idini nyakuri byemewe imbere y'imaso y'Imana nirifashe imfubuzi ngo nafakaze mu biro yabo rikirinda ibibi twabwira abantu ngo nimwitabire dutanga amafaranga dufasha abana bige nabacu kandi je ntituzi ico ushize ko twari kumwe nza kurangiza nabiganiye ku ntumwana w'imfubuzi umwe ngo yigeze kugenda ndabisubiramo nanone ngo yari yarabuze ababuze yibiwe agira ikibazo akunda kwiga nufuga ngo niwe wishuriraga ishuri wenyine ndagize kuri ako gando akishushuri noneho mu gitondo ngo yageze acurusa ubunyobwa akabemba nimugoroba akaje ku ishuri munsi umwe aragenda ngo afite inzara ashonje cyane ahacuruza ku zuba ryinshi inzara yamukubise ngo abone umumama wari uhagaze imbere y'urugo aragenda aramusaba arambwira ngo namuheze ku mazi yo kunywa iwe yumvaga afite inyota kugira ngo ameze inyota
shize naravuze nubundi abisubiramo uwo muzeye ngo amwitegereje abona kuko afite inzara amazi atari toshe ngo aragenda aramwinjiza mu nzu amweza ikombe cy'amata cya mbere arakimara icya kabiri arakimara cya gatatu ngo arakimara ngo aramubwira ati muzeye ndumva kuko nduhutse aragenda iminsi irahacana wa mwana aragenda ariyigararangiza aba dokiteri umuganga ukomeye yaje no kuyobora ibitaro bikomeye wa muzeye yaje gukenera nanone nawe umutwara rafa ibihe birahinduka biza bihinduka ubutunzi buza bwimuka bwira amababa abaguwe neza none si bazogubwa neza ejo haleluya abaguwe nabi none si bazogubwa nabi ejo ibihe biza bihinduka ubutunzi bwira amababa buza bwimuka ibihe biza bihinduka nta kindi kigira imbaraga nk'ibihe wa mudamu yaje kurwara aragenda kwa muganga uwa mwakirinda umudamu dokiteri mudokiteri aramenya ariko iyo ntiyamumenya yaje kumuvura arakira age gusezera age kumusezera aramubwira ati nta bizuzishura wewe mugende muri kinzamwishurira aje kumwibwira nyuma ndetse amuheza umukobwa w'akazi bigenda neza bibiliya yavuze ngo unyanyagize imbuto zawe hejuru y'amazi igihe utazi runaka uzagira gute uzasarura haleluya bibiliya yavuga ngo tukarerwe ntukarwe gukora neza kuko ngo igihe nikigera uzagira gute uzasarura ndabishishikariza abavandimwe bari hano wenda batari muri afakazi hari n'afakazi bishoboye ufasha n'abandi sikorwa cyonyine cyatunye n'abantu bifushoboye nagira bocu bo twerera baba ni batishoboye ariko cyane cyane ndabwira abantu wenda bafite ubushobozi n'abadahatwumva mugira umwete ugira neza uramburira ikiganza kirambura n'ikizakena birigira mu yaravuze ngo umutagira amaboko abiri agira akaboko ko gutanga agira n'ukundi ko kwakira niba ushaka kwakira rambura utange unyanyagize imbuto mugihe runaka uzagira gute uzasarura abantu turabashishikariza damu mukomere cyane afakazi mukomere imana yavuze ngo ibesha ko abatagira shinge na rugero ure gucika intege ige kwiheba ahubwo wegera imana usanga imana usenga imana uzuka mu gicu gusengera abana namwe mumenye imana tawundi mugishaka una baraka ingene watoto baraka kuliko shule kuliko pesa kuliko nyumba kuliko magari ni kumjua Yesu Kristo ni kumpokea Yesu Kristo kama mfalme na mwokozi wa maisha yako sindio watoto baraka kupita baraka zingine ni kumpokea Yesu kama mwokozi wa maisha yetu na Mungu huana wajali yatima Mungu anawajua yatima Mungu yuko macho kwa ajili ya yatima atawasaidia na mtafika mbali sana katika jina la Yesu Kristo neno la Mungu litupate kutubariki amen.